n'umuntu muzima, bahuye n'abantu babi, bahuye n'ibisambo, bahuye n'abantu babi, bahuye n'abantu batamenya agaciro k'umuntu wakoze. Imana igiye kukwereka agaciro kawe. Imana igiye kuguhuza n'abantu. Imana igiye kuguhuza n'abantu bazima. Imana irambwiye igukuye ahantu habi, nawe ugiye kwambuka, nawe ugiye kwambuka. Imana irambwiye ngo ni igihe cyawe. Loti bakuvuye inyuma, Loti akuvuye inyuma, Loti akuvuyeho. Imana igushyize mu gihe cyawe. Kandi wowe utangire ugende, tangira ugende, tangira ugende, tangira ugende, kuko nawe ni igihe Imana igiye kugukuriraho. Imana igiye kugukuraho igisuzuguriro. Mbonye nawe Imana igukuraho igisuzuguriro. Mbonye Imana ikubitira umwaku. Mbonye Imana ikubwira ngo nkubwire: bimukuye mu maboko y'abantu babi, bimukuye mu bagabo babi, mu bagabo bajya inama mbi, mu bagabo basenya abantu, ntabwo bigeze no kubaka. Ariko Imana ya Isiraheli igiye kuguhuza n'abantu bakubaka, igiye kuguhuza n'abanyamugisha, igiye kugukuriraho abantu babi. Wahuye n'abantu babi, wahuye n'abajyanama babi, wahuye n'abantu baca intege, ariko Imana igiye kuguhesha umugisha. Abadamu mwe, Imana yambwiye yagambye nti ikiganza cyanyu, emikono gyammwe, uko uzajya usenga, nga ogenda okusaba, ujye ufata ku nda yawe, okukwata ku lubuto lwo, usengere urubyaro rwawe. Osabiriza. Uko uzajya usenga, ogenda okuba ng'osaba, ndabona Imana Ndaba Mukama igiye kuzajya agenda kuya ica ikigozi kibi, agenda kusala ica n'umwuka mubi, ica n'umwuka mubi, agenda kugoba n'omwoyo mubi, iwutagagura. Nakutematema. Imana irambwiye ngo Mukama ŋŋambye mu rubyaro rwavuye mu nda zanyu, ezzadde mwagire mujye gusengera inda zanyu. lyava zammwe. Imana igiye guca umwuka mubi ku bana banyu. Katonda agenda kutta omwoyo mubi oguli ku baana bammwe. Imana igiye kubarwanirira. Katonda agenda balwanirira. Ikindi Imana irambwiye, Ekira Mukama ŋŋambye, inda zanyu uko muzajya muzisengera, uko bazajya basengera inda nabo zanyu, basabiraga abaana bammwe, umugisha uzajya ujya ku mutwe w'abana era banyu. n'omukisa gugendanga ku mitwe gy'abaana bammwe. Imana irambwiye Mukama ŋŋambye bigiye guhindura amateka, agenda kukyusa kandi ebyafaayo, baza no kubibona ku bana bawe, ate nawe ogenda kulaasa. baza kubibona ku bana bawe, baza kubibona no ku rubyaro rwawe. Ndagira ngo mbabwire, Era mbagambe, turimo dusenga, nga tuli kusaba, nabonaga abana banyu bagenda abaana bammwe, Imana ibahereza inkota. Katonda nga bawa Imana irambwira Mukama n'aŋŋamba imbaraga mwarwanye nazo, amaanyi ge mwalwana nago, Imana ihaye inkota abana banyu. Katonda nati Mukama watta abaana Abana bammwe. bacu bazahura n'ibyo twahuye nabyo. Abaana baffe tebajja Abana bacu Imana ibahaye ikinyejana cyiza. Abana bacu Imana ibahaye ikinyejana cyiza, kuko nabonaga bafata inkota, bakwata ekiso. Bafata inkota. Mukama bawadde ekiso. Imana irambwira ngo Mukama n'aŋŋamba bagiye kuzabona abambara beza, nti bagenda kuba abaana ba mukisa, abanyentambara beza, bagenda kuba abaana abalwana ne babangula, kandi bazajya batsinda. Ate bajja kuwangula. Komera Imana mu mashyi. Kubira Yesu engalo Komera ez'amaanyi. Imana mu mashyi. Kubira Yesu engalo ez'amaanyi. Urakoze Data. Webale Mukama. Urakoze Nyir'ingabo. Webale Katonda. Kubw'uyu munsi, olw'olunaku lwaleero, kubwo uvuganye natwe, kuba oyogedde naffe, kubwo twambukije, otwambusizza, kubwo twambukije, otuyisizaako kubwo ubwoko bwawe, mu maaso g'abaana bo, kubwo ubwoko bwawe abaana bo ubukuye habi, obajja wabi, ukaba ubakuye habi, n'obajja wabi, n'ubashyize heza. N'obateeka.